Gukoreshwa cyane ku mbuga nkoranyambaga mu masaha y'umugoroba mbere ya Tombe, bakabanzaho ngo Uvira, Uvira Tombe. Iri jambo mu gisirikare rikunze gukoreshwa bavuga yuko umujyi runaka wafashwe. Umujyi utuwe n'abantu barenga 700,000 wo muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wafashwe n'inyeshyamba za M23 zirwanya ubutegetsi bwa Tshisekedi. Dore ukuntu byose byagenze. Guhera saa 9 z'igicamunsi cyo kuwa kabiri, imbuga nkoranyambaga za X, yahoze ari Twitter, zegamiye kuri AFC M23 zari zatangiye kwemeza yuko inyeshyamba zamaze kwinjira mu mujyi wa Uvira. Ariko ku manywa yose uyu mujyi ngo wiriwe mu gisa n'igihirahiro, ingabo za leta ya Congo na Wazalendu zihungana n'abasivili. Abakoresha imbuga nkoranyambaga batangiye kuvuga yuko mu guhunga habanje guhunga abagore ndetse n'abana b'abasirikare bakomeye. Bamwe burizwa indege, abandi banyura inzira y'amazi bomoka i Burundi. Nagize amatsiko mvugana n'umwe mu banyamakuru bakorera Uvira, ambwira yuko abaturage baho bamubwiye yuko umujyi ngo urimo umwuka udasobanutse neza. Mu kanya kamwe ngo bumvaga ibibombe bike bituritse, ubundi imirimo igafunga ikongera igafungura. Muri icyo gihe ngo muri Uvira hari huzuye abantu ubundi batamenyerewe neza, bamwe bagenda kuri za moto, abandi muri za taxi, abagenda n'amaguru, abandi mu mirimo isanzwe, ariko bigaragara yuko amasura yabo ari mashya mu mujyi. Ubwo erega hari ahagana saa 9 z'igicamunsi. Mu gihe ibyo byavugwaga, ikinyamakuru cyitwa Actualité CD cyaje gutangaza yuko imirwano irimo ibera mu marembo ya Uvira yatumye abantu barenga 20,000 bose bahungira i Bujumbura umunsi umwe. Clement Nwamba wanditse iyi nkuru yavuze ko M23 iri gufashwa n'ingabo z'u Rwanda, anagaragaza yuko atumva neza uburyo mu gihe cyo gushyira mu bikorwa ibyasinyiwe Washington ngo aribwo ingabo za M23 ziri gutera intambwe ndende. Uyu Clement Nwamba asanzwe yandika inkuru. Ati badufunze, twari turi kwambuka ku mupaka kugira ngo ujye gusaba akajeto. Sasa tunafika pale, ariko tuhageze tukavuka, turambuka. Kuvuka nikasema gisi tunafika pa 9h, acha tufike tunde tuangaliane. Twahageze saa 1, ariko no kugira ngo wambuke nabyo ugomba kubisobanura. Ati ubu noneho ibintu byakomeye, abasoda bakuyemo za tenue, uniforme zabo, ni ibitangaza, ibibombe biri guturagurika. Ati mbese ubu bintu aho bigeze n'aho Imana. Hanyuma rero nandi kugira ngo ndebe akaririmbo nabonye bari kuririmba abasoda ngo bawugezemo. Didi, ino videwo giduhe, ndabona ngo abasoda bari bawugezemo, ni ukuvuga byagiye kugera saa 1:30 abasoda bawugezemo. Ariko nubwo bawugezemo nta déclaration officielle ndabona. Umuntu waba wayibonye? Déclaration yabaye ku ruhande rwa Kongo ariko. Oya, ndavuga M23. Barimo baravuga bati barabeshya. Ku ruhande rwa Kongo bo baravuga bati turagenzura Kongo. Jean Jacques Purusi. Ejo baba bari kuvuga ko bari kugenzura na za ya Ruvungi Na Ruvungi. imaze iminsi 2 bari kuvuga ko aribo bari kuyigenzura. Ariko ngira ngo urwo ni ururimi rw'ubutegetsi bugaragaza nyine ko kuba ari budakomeye. ukugira barema agatima abaturage, ariko burya igihe.